Dore ugoswe n'abanzi benshi, bakugose impande zose. Gusa ndagira ngo nkubwire ntihazagire uzagushuka ngo uve muri iyi nzu. Uko byagenda kose uzahagume, kandi humura nzagumya nkube hafi kandi ndagukunda. Mama! Mama! Jori? Ubaye iki? Ntacyo. Ukomye induru nta kintu ubaye? Iyi nzu ntibamo abasazira. Umuntu arifata agakoma induru nta kintu abaye. Ubaye iki? Ntacyo. Hari ibintu bikunize? None se ukomye induru kubera iki? Warangiza ukambwira ngo nta kintu ubaye. Wese nakubwiye ko uri inkunguzi wowe. Ntabwo nabikubwiye. Umuntu muzima w'inkumi ungana nawe arifata agakoma induru nta kintu abaye ngo nta kintu mbaye. Nta kintu mbaye se gute? Uwo nyoko uri guhuruza ari hehe? Nawe. Urongera kunkura mu ndi muri gukoma induru ujya ku gasozi hariya hanze aba ari ujya gusakuriza siko wigize umusazi umubonye nongere kukumva urambona. Gusa ndagira ngo nkubwire ntihazagire uzagushuka ngo uve muri iyi nzu. Uko byagenda kose uzahagume. Sheri, Yeah. amakuru. Neza. Kuje wirukanka. Ntanambwiye kuje kubize kundeba. Abantu bari bantumye guhaha ariko bibaye ngombwa ko mpita nza urumva kubera hari amakuru nari mbaye urumva? Ngaho se mbwira. Ikimenyetso cyiza noneho gishobora kutugeza kuri ya ntego yacu urumva nari ndimo nkoropa muri cya cyumba kindi kimwe kindi cyo ku ruhande hanyuma mpita mbona igikapu cyuzuyemo amafaranga menshi igikapu cyuzuye no hejuru Mu cyuhe cyumba? mu cyumba cya wa mwana cya kindi cyo hirya gutya Igikapu urakibona cyuzuye ndakibonye amafaranga. mbuze ukuntu ngisohokana kubera ukuntu bari bahari mbuze ukuntu mbigenza ndavuga reka nze mbikubwire basi wenda tubijyeho inama turebe ukuntu ayo mafaranga twayafata. Wayabonye neza ubona ko hari amafaranga. Igikapu kirimo ipinda. Noneho wowe genda. Urumva? Genda ucunganwe n'icyo gikapu. Ntibiza kubura uburyo arebamo hirya cyangwa se uka hari n'ahaganye. Ucunganwe n'icyo gikapu mpaka ugikuyemo. Binabaye byiza. Ubonye ubuze n'uburyo wagikuramo wanakimura. Baramutse bamfasha. No, nibyo ari kubwira uracunganwa nawe. Urumva? Uri buze gucunganwa nawe byaba saa sita yaba ku manywa yaba nijoro kiriya gikapu urebane nacyo. Yarantumye inzoga urumva? Ari kumwe n'aba bagore bandi banini bameze ukuntu ningira amahirwe icupa nirimara kubafata. Agutumye inzoga abo bagore bari wese ngo Bari basa. kumwe bicaranye muri salo. Uriya mugore kuki atambwiye? Icupa nirimara kubafata neza sinzi diro barimo gukina nawe uriya mugore uramuzi wa mugani w'ibintu byose ni ku mibare urumva nirimara kubafata njye ndagerageza kubyinjiramo. Ariko afite akantu arimo arankinga. Ntawamenya. Urumva nk'izo misiyo zose ntazo nzi kandi byitwa ngo ndi inshuti ye. Inshuti We kora ako z'iki kantu. gihe. Sawa. Genda ucunganwe nacyo. Nibiba ngombwa ukabona no kugikura ushaka uburyo unakimura. Ndagerageza Ariko mpaka. mpaka ukigezeho. Nizere kuri bunzanire igisubizo kizima. Ndaje pe. Ndakomeza nkubaze. Ndabikora nta kibazo. Ngaho genda ukomeze nawe ukomeze gahunda genda ataza kubona wanatinze akaba yanabikeka. Umva nkubwira Adeli, uzakora ibishoboka byose ibyo uzamukorera byose ntagire ikizagaragara ku mubiri we. Umbabarire undinde abaturanyi. Ntuzagarure uriya mwana, urabizi ko aha niho yabana nyina, aba baturanyi bose ngira gutya ngasanga yagiyeyo, urumva? Ejo batazamubona igikomere ngo bitangiye bingarukeho. Uzi yaranje uko ubikora, ibyo uzakora byose, ariko hatarimo ikintu cyitwa ngo aje afite igikomere. Ndabyumva, nzabikora nta kibazo. Humura, nta gikomere kizamugaragaraho pe. Nzamukorera nabi pe, ariko ntabwo bizamugaragaraho inyuma. Ibyo nzamukorera ninjye ubizi, n'uburyo nzamutwaramo ninjye ubuzi. Ahubwo se ari nk'ubu? Umujinya wawe ndawuzi. Jori, Jori, si ubure umuntu ahamagara inshuro zingahe? Wari mu biki ko ngo uhamagara ntuvuge? Umva rero, ugiye kujyana na Adeline na Tantine, urumva? Akujyana agutembereze, namuhaye n'amafaranga akujyane muri shop ajye kugurira ibintu, sibyo? Nyine nawe ureke kuguma hano, ujye gutembera nk'abandi bana bose, sibyo? Ntabishaka, nshaka kuguma hano mu rugo. Ha? Jori, reka tujyane mu rugo, sibyo? Tugiye kugenda tunyura ahantu dutembere, ubundi nkugurire utuntu, nkugurire imyenda, sibyo? Turangiza dutahane mu rugo ujye kunsura. We ntabwo ushaka kujya gusura Tantine? Kujya kunsura. Sinjye ntabwo ko murambasura, kuko njye butansura. Nshaka kuguma mu rugo. Nyine ntabwo uri bugume mu rugo, uzagaruka, ntabwo uri butinde. Ni ukugira ngo unsure nk'iminsi nk'ingahe, wenda nk'icyumweru, urumva? Ubundi ugira ute, uzagaruka, nzakugarura hano. Wimwinginga, genda, niba ari n'utwenda tungaho ufata udufate uze mugende. Sibyo? Sa rimwe. Ntabwo ndi bugende. Jori, garuka hano nonaha. Kuki utari bugeyo? Kuko ntabwo nshaka. Kuki se utabishaka? Nshaka kuguma. Kujya gutembera bigutwaye iki? Ntabwo nshaka kujya gutembera. Jori, humura, ni ukuri nta kibi kiri bukubeho, sibyo? We ngwino tujyane unsure. Wagiye ugataha ugatemberera Tantine, ko nawe ajya adusura, hari ikibazo? Nawe azaza dusure amara icyumweru wese, asaza akagenda, nanjye ntabwo ushaka kujya. Ni ikinyarwanda. Ntihazagire uzagushuka ngo uve muri iyi nzu uko byagenda kose. Noneho nta nubwo ndibigusaba, ndategetse ngo genda wambare inkweto, uhindure inkweto, uzujyane na Tantine nonaha kandi. Ndabyanga. Si urabona ari ibiki buri? Urabibonye? Noneho Chanceline, ndabona mu bigaragara uyu mwana kwingingiriza bitari bukunde. None ubwo wagenda nkashaka abantu tukamutwara ku ngufu. Mukamuterura se? Nakome nduruze. Nagenda asakuza uragenda umuterura, asakuza muri abaturanyi. Oya, ntabwo turi bumutware mu ntoki, nagenda nkareba umuntu tukazana imodoka tukamutwara. Cyangwa ngo se uko agera mu rugo se? Noneho wowe genda ushaka uwo muntu, urumva? Genda ushaka uwo muntu, uhige n'umuntu w'umusore w'imbaraga y'agaterura akagafuka umuntu kugera kageze muri iyo modoka, uhita uza ukajyana. Ndabona ariyo maherezo, kuko kwingingiriza ndabona byanze. Ariko ubu n'umugezi wawe nabwo biragusaba kumufunga. Oya, njye ndamushyira ahantu ha wenyine, ndamuganiriza, ndashaka uburyo mbigenzamo. Umva, mbabarira ugende ubikore, ubu urabona yananiye. Reka ndabona afite imyumvire itari myiza. Ntabwo se buriya uracyavuga? Mbuga. Umva, njye dusigaye duhura ari kuva mubwiye ngo mpe ibipapuro by'intuza bya nyina. Nta kivuga, ejo bundi umva. Uriya mwana icyampa gusa nkabona icyo nshaka. Shana ukuri birantunguye kubona ameze. Icyampa nkabona icyo nshaka. Uretse umwana ufite umujinya ungana kuri urabona atazanyicira. Wagira ngo afite azanyicira uriya ubundi niwe ntegereje. Cyangwa se urimo uranamwosha, kuko sinibaza ko bitekereza ari wa mwana uri kubitekereza. Imana niyo ibizi ubwo. Reka ngende mbikore gutyo, urumva? Ndibuze kugaruka mu kanya. Ihute ahubwo ugende ubashaka uwo munsi urara ukajyana. Ihute. Ngende mbikore ndahitanze. Ihute pe. Jori, kuko usigaye unsuzugura imbere y'abantu. Nta n'agasoni. Uransuzugura. Bosco, nutareka imigambi mibishya urimo wowe na Adeline, ndaje mbice mbamare, kandi nzahera kuri wowe. Urabyumva? Ni wowe nzaheraho. Nutareka imigambi mibishya ufitanye na Adeline, nzahita mbice mwese mbamare, kandi nzahera kuri wowe. Urabyumva neza? Ubundi se wowe uri Ibi ni ibiki we? Kandi Adeline narabimubwiye. Se uriya muntu ninde koko? Uriya muntu niboneye ninde? Ko mbonye ari n'ubwa mbere mubonye. Ayiwe, ayiwe. Jori kandi arambwiye ngo uhite ugira vuba nyine ku buryo byo mwavuganye bigenda neza nk'uko abishaka. Ubwo rero Eric ikintu agamije nyine njya mbona ukuntu ubayeho hano, sibyo? Nkabona si byiza. Icyo agamije ni ukugucungira ibintu byawe kugira ngo isaha n'isaha hatazazamo ibindi bibazo, sibyo? Gusa kuki yansize? Ntabwo yagusize. Yaba yaragusize se ubwo abaje kugukorera ibi ngibi? None se arahari ko ariwe uhari? Arakureberera aho ari hose, sibyo? Kandi ntugire ikibazo. Ibintu byose aba yirirwamo ahantu hose ari, abagutekerereza, sibyo? Wowe ahubwo ikintu ugomba kugira mu mutima wawe ni ukumwizera, ukizera ibintu akubwira, kuko nushidikanya uzabura byinshi, kandi urabizi ko Eric akagukunda, sibyo? Kandi yambwiye ngo ugomeze wihangane, ugabanye amarira, sibyo? Ube umuntu mukuru kure. Azaza, sibyo? We nakubwiye ntumugireho ikibazo cy'uko wenda yakwanze, cyangwa se nuko nyine yabaye ahinduye ubuzima ho gatoya, sibyo? Ariko azagaruka, azaza, uzavugana, aze kukureba nyine akubaza uko umeze, sibyo? Nyuma nyine y'uko umuhaye iki biriya bipapuro akabikubikira, mu kugira ngo ibintu byose arimo abe yizeye ko ibipapuro by'ubutaka abibitse, sibyo? Kandi ntuhangayike, sibyo? Ariko ntazatinde. Ntabwo azatinda, asubize ko agukunda se, sibyo? Aragukunda kandi akwitaho, ibintu byose aba akora abagutekerereza, kugira ngo uzakura gute, uziga hehe, niyo mpamvu, sibyo? Jori ngaho nyaruka ubizane, nanjye nyaruke mabuja wanjye atansanga hano.